Ndetse wenda waba utayizi cyane, waba utari wayimenye cyane iyi itsinda rya Brooklyn Boys, ariko nanone ibikorwa birivugira cyane. Uzagenda wumva abahanzi benshi cyane bavuga bati: "Bari abahungu bo muri Kenya, twebwe turabakunda cyane, ndetse n'abahungu twakorana nabo twumva ewana tumeze neza cyane." Hari umugabo wo muri South Sudan bamwita Daudau, ndetse n'uwo bita Big Moha, ndetse n'umuhungu bita Ish Kevin from Rwanda, ndetse n'uwundi muhungu hari guturuka mu gihugu cya Tanzania, bose baririmba icyo bita drill hariya. Ndetse muri East Africa nibo bantu abagabo bita Brooklyn Boys, itsinda ry'abahungu babiri. This midnight stroll is calling. Ndetse abangaba batanga message zikomeye cyane z'injyana ya drill hariya, batanga message ku bahanzi hariya bakomeye mu gihugu cya Kenya. Bose abantu barikanze cyane. Ni igihe kimwe ndetse hariya mu mujyi wa Nairobi imodoka zari zahagaze, amabandana yabaye amabandana y'ubururu, ndetse ama T-shirt yanditseho Brooklyn Boys, ndetse ibyapa bimeze hejuru cyane, ndetse imyotsi, fireworks z'ubururu zaka ubururu, ndetse niyo nayo mabara ndetse abenshi baravuga bati: "Wenda hari abo bahungu baba barazamutse kugira ngo bagafate," bagahita bavuga ati: "Twebwe reka twitwe izina wenda rya Brooklyn Boys." Brooklyn ndetse turazi ni muri Amerika, ahantu havukira abaraperi benshi cyane, abo bita ba Fivio Foreign, Pop Smoke, XXXTentacion, abahungu nka ba SSL, RSL, T-Wine, ni abahanzi benshi cyane abari abo muri Brooklyn Boys. On the streets as I wonder. Ndetse abagabo bari bazi ngo abo Banyakenya nabo nibo bavuye, ariko abo Banyakenya bo ntabwo ariho bavuye, bakufiriye ahangaha.